igihe kuko tubishaka. Uko isi ibayeho ni twebwe tubigena, ariko ntabwo ari twebwe nyamaswa zonyine zifite imikoranire iteguye neza ku buryo ari izibeshaho. Nitwa Ismail Mwanafunzi. Intozi, ubushishi, ibimonyo n'utundi dusimba two muri uyu muryango ni bimwe mu binyabuzima bidafite ikintu kinini cyo kwigira ku bantu, kubera ko ubwabyo bifite ubushobozi bwihagije. Urutozi rushobora kwikorera ikintu gifite uburemere bukubye ibiro byarwo inshuro ijana. Jyewe nawe turabizi neza ko umuntu atabikora. Urutozi rushobora kugenda amacuri, rukagenda nko kuri plafo umugongo warwo ureba hasi, kandi rukaba rufite ubushobozi bwo kubikora runikoreye. Rushobora kurya ingano y'ibiribwa byinshi ku buryo ubivunje mu byo turya twebwe abantu no mu ngano yacu nta muntu wabirya. Rushobora kugenda intera ndende kandi rwiruka kandi runikoreye ibintu na Usain Bolt atakora. Buri rutozi, buri muswa, buri rushishi cyangwa se buri kimonyo ku giti cyacyo gifite ubushobozi busa n'ibitangaza ugereranije n'ingano yacyo. Ariko nanone iyi intozi n'ababyara bazo bishyize hamwe, ingufu zigira zikora umuryango mugari ubeshwaho n'ubuhanga bumeze nk'ibitangaza mu guhiga, mu kubaka, mu gutumanaho n'ibindi bikorwa twebwe abantu twahoze dukeka ko tubyihariye. Iki kiganiro cyitwa Ruziko ni cya Radio Rwanda, mukurikira buri ku cyumweru isambiri za mu gitondo, kuwa kabiri isambiri z'umugoroba, no kuwa gatandatu isasaba n'igice z'amanywa. Gitegurwa ku bufatanye bwa Radio Rwanda na Minisiteri y'Ubuzima ibinyujije mu kigo cyayo gishinzwe ubuzima, ku bufatanye na gahunda y'igihugu y'imbonezamikurire y'abana bato NECDP. Hari nayo mpamvu mbere y'uko tugisoza tuza kuvuga kuri iyi ngingo. Wari uzi ko imirire mibi ituma umwana agwingira mu bwenge? Tubahaye ikaze. Niwicara ahantu mu byatsi cyangwa se mu bihuru aho ariho hose ku isi, uzaba ufite ibyago byinshi byo kurumwa n'intozi, inshishi, imiswa cyangwa se utundi dusimba turi muri uwo muryango. Ku isi hari amoko arenga 14,000 y'utudusimba twebwe twise inigwahabiri. Turimo imiryango itandukanye irimo intozi, inshishi, imiswa, ibyo twita mupendasukari, ibimonyo n'ibindi. Mwene utudusimba uduhuje ubwoko tuba turi mu miryango imwe. Intozi ziba zigabanijemo imiryango ariyo twita ikiguri. Inshishi nazo nuko. Imiswa n'utundi dusimba turi muri uwo muryango byose nuko. Umuryango umwe w'intozi ariwo bita koloni ubugizwe nibura n'intozi 10,000. Kiriya kiguri kimwe cy'intozi kiba kirimo intozi 10,000 nibura. Intozi cyangwa se babyara bazo bo mu bundi bwoko uzabona mu byatsi cyangwa se mu bihuru zigendagenda, ziba zirimo gushaka ibyo kurya. Iyo zibibonye zirataha kubera ko zigira aho zitaha mu nzu ziba zariyubakiye yitwa fourmiliere. Buri rwose ruba ruzi neza inzira ruri bunyuremo rutaha mu muryango warwo, rukajyana amahaho rwiriwe rushaka, rukajya kurera abana ruba rwasize mu rugo. Buri bwoko bw'utu dusimba bugira aho buba. Hari utwubaka inzu zikomeye zitwa imigina, izi ni nk'imiswa. Hari izirunda ibitaka nk'intozi cyangwa se zikarunda ibyatsi, utundi tukibera mu bihu by'ibiti. Aya mazu yatwo yose abakeneye ibyo kurya bya buri munsi. Gushakisha ibyo kurya kw'intozi ndetse no kubijyana aho ziba bikurikiza amahame ari ku murongo adatandukanye neza nayo tugenderaho tujya guhaha. Intozi zifite imikorere yo gukorera hamwe. Urutozi rumwe runini ruba rushobora gupima santimetero 2.5, ariko iyo zishyize hamwe zishobora kwica igihore cyangwa sijeri ripima santimetero 50, rinakubye inshuro 100 uburemere bw'intozi. Zirarifata zikaryica kandi
kibivubura